Wowe uteze amatwi radio ijwi ry'ibyiringiro, nongeye kugusuhuza. Ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane nawe. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro, nawe birakureba. Ndakurarikira kuba hafi nyakira amajwi yawe ngo tuganire. Uyu munsi turarebera hamwe ibyo abagore bakeneye kumenya ku bagabo umugabane wa kabiri. Ikiganiro wagiteguriwe kandi urakigezwaho na Gata Ruhangara. Dusenge. Data wera, muremyi wacu, ngushimiye urukundo n'ubuntu bwawe butuma uhora ushaka icyazanira abashakanye umunezero. Fasha imiryango yose kugira ngo buri wese asobanukirwe mugenzi we, maze bitume babasha kubana mu mahoro. Byambaje mu izina ryiza rya Yesu. Urugo rubiruru twanagereza, siko tubifurije mwafura mwe, aho kumva ijuru rito bavuga ngo ni ko tubasabira, aho Yesu azaba yimitswe. Nabona she, reka tumusanganire, tumusanganize impundu n'amashyi. Yambaye neza, urahita umumenya. Mu kiganiro cyacu cy'ubushize twarebeye hamwe ibyo abagore bakeneye kumenya ku bagabo. Umugabane wa mbere, aho twasanze ko abagore bakeneye kumenya ko umugabo anezezwa n'umugore umuha agaciro, akabona ko koko ari umugabo mu rugo. Twasanze ko iyo umugabo atabashije kurangiza inshingano ze uko bikwiye, bituma nawe ubwe yumva yigaye, akumva nta cyizere yifitiye. Iyo rero umugore atamuhaye agaciro cyangwa icyubahiro nk'umugabo mu rugo, bituma cya cyizere gike cyari gisigaye kiyoyoka, maze akagira ingorane mu mibanire ye n'abandi ndetse n'ab'urugo rwe bose. Ariko iyo umugore amubaye hafi akamwereka ko nubwo wenda hari ibyo atarangiza uko yabyifuzaga, ariko ko hari n'ibyo ashoboye, ibyo bituma umugabo yongera kwiyubaka, bikamuha imbaraga zo kujya mbere. Twabonye kandi ko umugabo anezezwa n'inzu cyangwa urugo rurimo isuku, ibintu byose biri ku murongo ndetse urugo rumuha amahoro. Twasanze ibi bituma umugabo yumva atekanye muri we, ndetse akabasha no gutekereza neza ku bijyanye n'iterambere ry'urugo. Ariko yasanze mu rugo nta kintu na kimwe kiri ku murongo, ibintu byose byandagaye hirya no hino, ibyo ntibimuha amahoro, bituma no mu mutwe yumva asa nk'udatekanye. Ikindi twabonye ni uko umugabo yifuza umugore ahora yishimiye. Twasanze abagabo akenshi bakururwa n'icyo bareba, niko baremwe, ariko icyamukuriye ajya kuguhitamo mugakomezanya urugendo rw'ubuzima, ntuzatume kizimira. Ugomba kukibungabunga kugira ngo igihe cyose ajye ahora akwishimiye, kabone n'ubwo wagira impinduka zitandukanye kubera imisemburo ihindagurika, ariko rwana ishyaka urebe ko wakomeza kugaragara neza, wita ku isuku y'umubiri, isuku y'imyambaro, n'uko wiyitaho wowe ubwawe, ukomeze ugaragare neza. Twabonye kandi ko umugabo yifuza umugore bafatanye ibikorwa bimuruhura mu mutwe. Aha twasanze abagabo benshi kuva no mu myaka yabo y'ubusore bakunda gukorera mu itsinda, kandi bagakora bakaruhurwa n'ibikorwa nk'imikino ngororamubiri, siporo n'ibindi. Mu gihe abagore bo bashaka ibintu bibaruhura bituma bavuga gusa. Naho umugore rero kwiga kwifatanya n'umugabo mu bikorwa biruhura agiyemo kugira ngo babikore nk'itsinda, cyangwa ukamuherekeza aho abikorera byibura akabona ko ubyishimiye, bituma kubona nk'inshuti ikomeye imwitayeho, maze umunezero mu rugo rwanyu ukarushaho kwiyongera. Reka rero dukomeze turebera hamwe ibindi abagore bakeneye kumenya ku bagabo babo. Umugore akeneye ikimufasha kugabanya impagarara cyangwa stress. Iri jambo stress twatiye rimaze kuba Ikinyarwanda,
kuko abantu bose bamaze kurimenya ndetse rigakoreshwa kenshi uwo muhuye ati stress iranishe stress imereye nabi ubuzima bwananiranye bwuzuyemo stress stress yabaye stress ni ukuvuga mu ijambo rimaze kumenyerwa kandi rikoreshwa no mu Kinyarwanda ubushakashatsi rero bwerekana ko abagabo aribo bahura n'ikibazo cy'impagarara cyangwa stress cyane kurusha abagore abagabo bicwa inshuro ebyiri kurusha abagore n'indwara z'umutima indwara z'ubuhumekero zica abagabo inshuro eshatu ugereranyije n'abagore impanuka ndetse n'ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge byica abagabo inshuro eshatu ugereranyije n'abagore ku kigereranyo cy'abagabo n'abagore biyahura usanga imibare y'abagabo yikubye gatatu ugereranyije n'imibare y'abagore 30% by'abagabo bicwa na kanseri ugereranyije n'abagore cyane cyane ko kanseri ishobora gukwirakwizwa mu mubiri n'impagarara cyangwa ya stress twavugaga abagabo barama imyaka mike ku y'abagore ku kigereranyo cy'imyaka 8 abagabo bagaragaza ingaruka cyane z'indwara zigendanye n'impagarara cyangwa stress ugereranyije n'abagore izo ndwara zikunda kugaragara ni nk'umuvuduko w'amaraso ibinure bizibya imitsi ijyana amaraso byo ni nakwita arteriosclerose guturika kw'imitsi yo mu mutwe accident vasculaire cerebral cyangwa stroke ndetse gucika intege k'umutima ntukore neza heart failure stress cyangwa impagarara ni igisubizo cy'ikibazo kitagenda neza mu buzima kiguhangayikisha kikaguhagarika umutima kikagutera ubwoba se umujinya se agahinda se kutanyurwa se kutiyizera se n'ibindi ibyo byose yaba ibyiza cyangwa ibibi bituma umubiri ugira uko uhinduka ugatangira kwitegura guhangana urwana cyangwa uhunga ishingiro rya stress ritangirira ku nyama y'umutima ariyo mpamvu akenshi ikunda gutera ibibazo bigendanye n'indwara z'umutima ibyo rero bigashyira umugabo ku kuba yagira ibyago byinshi byo kurwara izo ndwara impagarara abagabo bagira akenshi zituruka cyangwa zishingira ku bintu bine navuga by'ingenzi icya mbere ni uko umugabo yireba navuga body image icya kabiri ni umwuga akora carrière icya gatatu ibibazo by'umuryango naho icya kane kutagira ubushobozi bwo gusohora no gusangira amarangamutima ye ayagaragariza abandi ni ukuvuga ko izampagara cyangwa za stress ku bagabo zishobora gushingira uko yibona zishobora gushingira ku kazi akora cyangwa umwuga akora zishobora gushingira ku muryango zishobora no gushingira ku bushobozi bwe bwo gusohora cyangwa gusangira amarangamutima ni n'abandi abagabo n'abagore bose bagira impagarara cyangwa stress ariko abagabo nibo bagaragaza imibare myinshi ugereranyije n'abagore nkuko twabibonye kandi abagabo nibo bicwa na stress cyane kurusha abagore umugore rero akeneye kumenya no kumva umugabo ko afite ikibazo cy'impagarara kiri ku rwego rwo hejuru niba rero abagore bashaka kubana n'abagabo babo igihe kirekire batarwaye bakaramana bakeneye kubafasha kugabanya ku buryo bushoboka icyabazanira impagarara cyose nkuko natangiye babwira ko umugabo akeneye ikimufasha kugabanya impagarara akeneye umugore umufasha kugabanya impagarara guturika imitsi y'umutima bigaragara cyane ku bagabo atari imiterere yabo gusa ahubwo kubera ibibazo bigendanye n'imitekerereze ituma bahangayika cyane ibi bigaragara ku bagabo bakora cyane ntibagira umwanya wo kuruhuka bakamara igihe kinini batekereza icyateza imbere urugo rwabo ku rwego rukomeye bigatuma bajya mu bintu byinshi bitandukanye kandi byose bagomba kubicunga no kubikurikirana ugasanga nta mwanya na busa bafite wo kuruhuka no kwita ku magara yabo icyo akeneye ni umusaruro azakura muri za mbaraga ze zose yagiye ashyira hirya no hino aba bagabo uzasanga bamera nk'abari mu irushanwa ryo kugira ngo agere kuri byinshi mu gihe gito uyu mugabo ntabona umwanya wo kuruhuka ndavuga kuruhura umubiri nk'uko nabivuze
ntabona umwanya wo kuruhuka aruhura intekerezo ze ibimushimisha bimuruhura umutwe ntabyo agira ajyamo nta mwanya abonera umuryango ndetse n'inshuti cyangwa abavandimwe ntabwo abifitiye umwanya icyarimo we ni ugushaka icyatuma nawe agaragara akagera ku rwego rwo hejuru kandi mu gihe gito nk'uri mu irushanwa ry'ubutunzi uyu mugabo rero afite ibyago byinshi bikubye inshuro eshanu byo kuba yarwara indwara zigendanye n'umutima umutwe w'uruhande rumwe migraine ndetse no guturika imitsi y'umutima cyangwa injya ijyana amaraso mu bwonko ugereranyije n'umugabo utuje unyurwa n'ibyo afite akabona umwanya wo kuruhuka akabona umwanya wo gusabana n'ab'umuryango we ndetse akabona umwanya wo gusabana n'abandi aba bagabo bombi bagereranyije usanga wa wundi utagira umwanya wirirwa ashakisha hirya no hino ushora ahantu henshi hatandukanye kugira ngo arebe ko hari ikizavamo hose usanga wa wundi afite ibyago inshuro eshanu zo kurwara ziriya ndwara ugereranyije n'uyu nguyu unyurwa na dukeya ubundi akagira umwanya wo kwiyitaho no kuruhuka abagabo bateye batya rero kandi ntabwo bagira umwanya wo gukemura amakimbirane ashobora kuvuka mu ngo zabo aho kwicara ngo atuze atega amatwi umufasha we ahubwo kubera kumenyera kuba muri rwinshi ashakisha kubura hasi no hejuru icyazamura ubutunzi bwe usanga atakiri wa muntu wumva ahubwo igihe cyose hari icyo mutumvikanyeho agahita azamura umujinya kuko imisemburo ihita ibyuka igatuma uburakari bushobora kuzamuka uwo mugabo rero kugira ngo yirinde ko hari ikindi kibi yakora ahitamo guhunga urugo cyangwa ntashaki ko hari icyo mwongera kuvuganaho ku bibazo bigatuma rero bwa buryo navuze ko atagira umwanya wo gukemura amakimbirane ashobora kuvuka mu rugo umugore rero uzi ko umugabo we agira uburakari bugeze kuri urwo rwego cyangwa agira impagarara zigeze ku rwego rwo hejuru ni byiza gusubirisha ineza umugabo we aho azamuye ijwi ukagabanya iryawe kandi ukagerageza guhosha umwuka w'intonganya ahubwo ukihatira kumuba hafi no kumwumva ukamugenza gahoro niba ushaka kumufasha kubungabunga ubuzima bwe ngo atagera ku rwego rwo kuba yagira izo ndwara zitandukanye umuhanga wanditse ko abagabo bava ku mubumbe wa Mars naho abagore bakava ku mubumbe wa Venus ariko aha ntabwo yavugaga ku bijyanye n'imi nuko baremwe aho baturutse ahubwo yavugaga ku bijyanye n'imiterere yabo itandukanye uwo mugabo yitwa John Gray avuga ko iyo bimeze gutya umugabo ahora aho gukomeza kuzamura umujinya intonganya ngo ahita yigira mu buvumo bwe cyangwa mu cyariki aho bitandukaniye n'abagore rero iyo umugore atashye yagize imvune nyinshi ku kazi abashaka kubivuga byose bikamushiramo abakeneye umutega amatwi mu gihe umugabo we iyo yahuye n'ubwo buzima buvunanye abakeneye gutekereza kuri bya bibazo bye wenyine akagerageza kubishakira ibisubizo iyo ibisubizo bitarimo kuboneka rero ashaka ikimufasha kubyibagirwa ntiyongere no kubitekerezaho agashaka icyabimwibagiza agahitamo kwisomera ibitabo ibinyamakuru se kureba televiziyo kumva radio cyangwa kujya muri siporo kujya kuganira n'abandi bagabo bakarebana umupira n'ibindi umugabo ufite impagarara usanga umwanya we wose awushyira ku gushaka igisubizo cy'impagarara arimo guhura nazo kubera ko adakora ibintu byinshi icyarimwe ibindi agasa n'ubishyize ku ruhande akarangwa no kwibagirwa kudakurikiza inshingano ze mu rugo nk'uko bikwiye ndetse no gusa nk'udahari uko uburemere bw'ibibazo afite bungana n'umwanya bimutwara cyangwa umwanya abiha ibibazo akirwana nabyo ngo arebe ko yabibonera ibisubizo niko na wungana bivuze ngo niba afite ibibazo byinshi bizamusaba umwanya munini wo kugira ngo abitekerezo abishakire n'ibisubizo umugabo umeze utyo rero nta mwanya na muto afite wo guha umuryango we yaba umugore we cyangwa abana be umugore we rero ntabasha kumwumva kuko umugabo adashaka kuvuga ibye byose agishakisha igisubizo icyo gihe umugore yumva adahawe agaciro cyangwa atitaweho none rero mudamu nkurikiye kunyakira amajwi yawe menya ko umugabo atakwanga ahubwo akeneye umwanya uhagije wo gushakisha ibisubizo ku bibazo arimo kurwana nabyo maze umuhe umwanya
hari ibimenyetso bigendana n'imyitwarire bigaragara vuba kandi ku buryo bworoshye kuruta ibimenyetso bigendanye n'imitekerereze cyangwa ibimenyetso by'umubiri cyangwa nakwita ibimenyetso fizike. Umugabo uri muri bino bihe bikomeye by'impagarara zo ku rwego rwo hejuru agaragaza ibyo rero no kugira ngo umugore abimenye maze abashe kubona ko amwitaho. Umugabo uri muri ibyo bihe agaragazwa n'ibimenyetso bikurikira: asubizanya amagambo nakwita ko akakaye, rimwe na rimwe akomeretsa abayabwirwa cyangwa aca intege abana be n'umugore we, ntavuga kandi ntiyongera gukora ibikorwa bimwe na bimwe yakoraga mu rugo, ararya cyane akaba yakongera n'ibiro, ashobora gutangira gukoresha ibiyobyabwenge nko kunywa inzoga cyane ndetse n'itabi, arananirwa cyane ku buryo iyo hari aho abonye akanya ko kwicara ahita asinzirira aho, ararakara cyane cyangwa akaba yarakazwa n'akantu gato kubera kutaruhuka, ashobora kugaragara nk'udatekanye. Hari abahekenya amenyo, abazunguza ikirenge, abazunguza intoki cyangwa akandi kantu akora gahoraho, yumva icyo ashaka icyo adashaka akakima amatwi. Ku batwara imodoka bagendera ku muvuduko cyangwa moto bagendera ku muvuduko wo hejuru, hari abahinduka imbata ya televiziyo, ya videwo cyangwa se bya byuma bya mudasobwa. Mu maso he ntihatekana, hari abagira ikintu cyo guhumbaguza amaso, kwayura buri kanya kubera kunanirwa, kwaya umutungo asohora atabara kuko ababwira ati amafaranga byarandi akajya asohora mu mishinga itandukanye myinshi kandi nta n'inyungu arimo kubibonamo, ndetse no kuzinukwa kenshi imibonano mpuzabitsina. Ibi ntibivuze ko uzasangana uyu muntu ibimenyetso byose, ushobora kumusangana bimwe muri ibi nk'uko hari ibindi bibazo ushobora kubonamo ibi bimenyetso. Niyo mpamvu ugaragaje ibimenyetso agomba kubanza ukareba niba bije nyuma y'uko hari kuba ubuzima burimo impagarara cyangwa stress, none ukamenya kuvuga ko bishobora kuba bigendanye nabyo. Akenshi ashobora no kugira ibimenyetso bigendanye n'imitekerereze nko kudatekana, kutaguma hamwe, kudashyira ibintu ku murongo, kunanirwa gufata icyemezo cyangwa nakwita concentration ntayafite. Abagore benshi bashobora guterwa impungenge n'iyo myitwarire y'abagabo babo. Ni byiza kumuba hafi, ntumwongerere ibibazo umushinja cyangwa utangira kumutekerereza ibyo arimo kugira ngo utongere ibibazo mu bindi, ahubwo mubwire ko umwumva ko bigaragara ko afite ibitagenda ushingiye ku bimenyetso arimo kugaragaza. Niba na ngombwa ubimubwire, ubundi mubwire ko uhari niyifuza ko mwaganira ngo umugire inama cyangwa umwumve ko witeguye kumufasha, ko twabonye ko akenshi asa nk'ujya mu buvumo bwe adashaka undi muntu bavugana. Ariko wishaka kumusaba kuvuga ku ngufu kuko wowe uzi ko ari bwo muti ujya ukoresha bikagufasha kongera ugasubira ku murongo. We ntabwo kuvuga ari impano ye. Ibuka ko badakunda kuvuga muri kamere yabo ibibazo byabo. Uburyo bwiza kandi ni uko wamusaba gushaka ubufasha kwa muganga hakiri kare, kandi ukamwibutsa ko hejuru y'ibibazo byose hari Imana itanga ibisubizo byose. Umusabe ko mwajya muganira ku ijambo ry'Imana mukanabisengera. Ikindi ugore akeneye kumenya ku mugabo ni uko umugabo akeneye umugore wumva. François d'Assise yarasenze ngo Mana ndagusaba kumva kuruta kumvwa. Iki kintu mu muryango ni ingenzi cyane. Uretse umwuka wera nta wundi wabashisha imiryango yo muri iyi si yacu kukigeraho, aho buri wese mu bashakanye yifuza kumva mugenzi we kuruta uko mugenzi we amwumva. Uzasanga ibiba mu miryango myinshi ari uko buri wese yifuza ko mugenzi we amwumva. Umugabo akifuza ko umugore amwumva n'umugore akifuza ko umugabo amwumva, ariko noneho barasaba ngo umugore yumve umugabo n'umugabo yumve umugore. Akenshi dushaka guhora twumvwa, umufasha wa kumva ishaka ko umufasha ahora kumva, nuko ugiye kugwa mu mutego wo kwikunda no kumva ko ibyawe ari byo by'ukuri. Umuganga w'indwara zo mu mutwe akaba n'umukristo uzwi witwa Paul Tournier yanditse ko ari ngombwa ko abashakanye bagomba kurwana urugamba rw'uko umwe agomba kumva mugenzi we kugeza aho amenyeye ibyo akunda, ntuzayamenya utamwumva, ibyo yanga, ikimurakaza, ikimushimisha, ikimuhangayikisha, ikimutera ubwoba, indoto ze, icyo yizera ndetse n'uko amerewe mu buzima bwa buri munsi. Umugabo kugira ngo amenye ibi byose ni uko yumva umugore we. Umugore kugira ngo abimenye ni uko nawe yumva umugabo we.
kandi ibi si ibintu uhita umenya umunsi umwe, bisaba igihe kirekire muri urwo rugamba rwo gushaka buri wese kumva mugenzi we no kureka icyamubabaza ndetse no kugambirira gukora ikimushimisha no kumufasha kugera ku ntego cyangwa ku ndoto ze. Ibi bizanira umunezero abagize umuryango. Niyo mpamvu urugo bavuga ko ari ishuri. Aha rero niho uyu muganga we yita ko umuntu aba yageze ku ntego yo kugira urugo rwiza rwahindutse ijuru rito. Aho buri wese arwana ishyaka ryo kugira ngo mugenzi we yishime, amwumve. Noneho umugore yamutse arwanya iryo shyaka n'umugabo akarwanya iryo shyaka, usanga mu rugo ari umunezero kuko buri teka buri wese aba yirinda ku ruhande rwe gukora icyababaza mugenzi we, akarwanya ishyaka ryo gukora igishimisha mugenzi we, akarwanya ishyaka ryo kumufasha gushyira mu bikorwa indoto ze, akarwanya ishyaka ryo kumufasha igihe acitse intege cyangwa ababaye kugira ngo yongere amuzamurire morali. Niba navuga gutyo, ibyo byose bituma urugo ruba ijuru rito. Umuryango ntabwo ushingira ku rukundo hagati y'abashakanye uko rwaba rungana rwose. Ntabwo ushingira ku kumenya uko umugabo ateye cyangwa umugore ateye. Ibyanditswe bibisobanura neza mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya 11, umurongo wa 11, aravuga ngo: ariko mu mwami wacu umugore ntabaho hatariho umugabo, niko n'umugabo atabaho hatariho umugore. Buri wese amenye ko ariho kubera mugenzi we na mugenzi we akaba ariho kubera we. Buri wese akamenya ko ari urugingo rwa mugenzi we na mugenzi we ari urugingo rwe, yarwanda ishyaka ryo guhora amunezeza. Ikiganiro cyacu kirangiriye aha. Naho ubutaha wari kumwe na Gata Ruhangara. Urugo rubiru rutwanegereza, sigo tubifurije mwafura mwe, ahubwo ijuru rito bavuga ubwo ni ko tubasabira. Aho ye sasaba yimitswe, nabona je reka tumusanganire, tumusanganize impundu n'amashyi, yambaye neza urahita umumenya. Dusenge. Mwami wacu, tugushimiye uburyo ukomeza kutwitaho uko twaba tumeze kose, uradukunda. Twicishije bugufi ngo twemere kuyoborwa nawe. Nkweretse umugabo ufite impagarara mu muryango we ngo umugenderere, umwibutse ko ushoboye kumwikorerera iyo mitwaro yose, umuruhure ibibazo afite maze abashe gusabana n'umufasha wamuhaye, bongere babone umunezero mu muryango wabo. Ndyambaje mu izina ryiza rya Yesu. Amen. Yesu. Amen. Yesu.